Ni wowe shanze. Kajya neza, kajya neza. Ariko mana, ko wavuze ngo ibyo ushaka biba mu isi nk'uko baba mu ijuru, kuki wemeye ko kajya neza agira ubwenge buke? Ariko kajya Ubwenge buke. Abantu bari gupfa magana magana, none wowe bazi kuyoboresha umukobwa uko waboneye. Uyu mukobwa mwese soko adatacu haraguru hariya. Ariko urinda uvuga ibyo ngibyo, agapfukamunwa kari he? Imana ishimwe turahuye. Ariko mana, umuntu w'igenge nawe ufite amadirede ameze gutya, wambara ibipfukamunwa gutya? Nanjye byari byanyobeye, nabaye nk'ininja. Koramo wadage we, dage man, urazi ikintu nagushakiraga? Umva, ndagiye, ndagenda, aho ngiye hose abapolisi agapfukamunwa, aho ngiye hose abapolisi. Kandi man, mfite gahunda yihutirwa, banije agapfukamunwa. Ahubwo uzanye ubugoryi, polisi yagutekereza wa kintu. Ubu noneho ngiye, ubu ndaca hehe? Ariko aka kabandana ndabajijisha, narebe ndagenda nkambaye gutya. Rinka mwana wanjye, iki gisaza urakizi? Pita. Ntabwo tuziranye koko. Dore mbese ubwo kinjiye hano nta n'agapfukamunwa. Ubwashize twavuganye we. Nakaza. Ya mico yawe wongeye kwigarura mu rugo iwanjye. Bose kankambara. Mva ngiye nkubwire rero, urumva, hano urugo ntabwo ari urwo kumenyerwa, urumva neza?